Nongeye kubaha ikaze. Yesu nashimwe, Yesu ahimbazwe. Nizere ko aho muri mukomeje kumererwa neza. Turacyari mu gitabo cya Yosuwa, tugeze ku gice cya 4. Ariko mbere ko ntangira nashaka gushimira Imana ikiturinze tukaba turyomeye ku muka w'abazima aho muri hose. Nizere ko mumerewe neza. Nanjye ku giti cyanjye ndashima Imana ikindinze, kiri kumwe, ikitugiriye neza. Nongera kwibutsa nanone wowe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ngo uce bugufi umwakire, umubwire uti Yesu Kristo ndakwakiriye nk'umwami wanjye, uzuyobora ubugingo bwanjye. Tunibukiranya guhora dutwiyeza imbere y'Imana no gushira Imana imbere y'ibindi byose. Akenshi usanga dukora ibintu, twiruka mu bintu mu gushakisha ubuzima. Ni ngombwa gushakisha ubuzima kuko muri iyi si tudashakishije sinzi ntabwo twabaho, cyangwa se ubuzima bwakomera cyane. Ni byiza kubyuka mu gitondo umuntu akajya gushakisha, ni byiza byo, ariko mu byo ukora byose ese Imana uyishyira imbere cyangwa Imana iza nyuma y'ibindi? Rero mu byo dukora byose, mu migisha yose Imana yabiduha, yaba ku kazi kawe bigenda neza, yaba mu rugo rwawe bigenda neza, abana bajya ku ishuri, ibintu byose mu buzima bwawe bigenda neza, tujye twibuka gushyira Imana imbere. Kandi niyo ibintu byaba bitagenda neza, ntibigatume tujya kure yayo, ahubwo dukomeze kwizera yuko hamwe no gusenga byose bizagenda neza. Rero uyu munsi ikintu nashaka kuvuga ni ukwiga gushyira Imana imbere, aho kugira ngo uze nyuma, cyangwa se usanga umuntu turanayibagiwe burundu tukayibuka ari uko turi mu bibazo. Usanga twatwaye no gushakisha ubuzima cyane, gushakisha imibereho, gushakisha amafaranga, gushakisha iki. Akenshi usanga iyo umuntu amaze no kubibona bimujyana kure y'Imana, ariko ni ukuri ntibikatujyane kure y'Imana, kuko mbere ya byose tugomba kwihora twiyeza, tugasaba Imana kuzaduha iherezo ryiza. Kuko nubwo twiruka inyuma y'ibi bintu byose, ibyo twaba dufite byose, uko tubyirukaho kose hari igihe tuzabisiga. Hari igihe abantu kenshi udasanga badakunda kuvuga ibintu bijyanye no kuva muri uyu mubiri, ariko twabyanga twabyemera, twese niyo nzira, twese tuzawuvamo. Ni ukuvuga ngo ni ukuri mu byo dukora byose, ibyo twaba dufite byose, ntacyo bivuze tudashyira Imana yacu imbere. Iby'isi ni ukuri birashira, njya nkunda kuvuga iryo jambo. Ibyo waba ufite byose hari umunsi uzabisiga, abandi bakabisigaramo. Impamvu mvuze iki kintu, mbare mfashe iminota myinshi mbivuga. Hari inkuru nari ndi gusoma y'umuntu nta nubwo nari muzi, ariko yankoze ku mutima cyane. Yagumaga inagaruka mu nkuru nasomaga nkabona yongeraga kwese, cyangwa se narebaga. Ni umugabo wo muri Zimbabwe, ntabwo nari muzi, n'ubwa mbere nari mubonye. Ngo yari umukire cyane, byanatumye njya, kubera ukuntu bamuvugaga inkuru ze, byatumye njya no kuri Instagram ye kugira ngo ndebe. Ni umuntu wakundaga kwerekana ubuzima bwe cyane, mu by'ukuri, mu bigaragara, mu buzima bwacu busanzwe bwa buri munsi. Ni umukire pe nk'uko babivugaga, afite ibintu byose birenze ibyo dukeneye mu buzima. Yakunda kwerekana amamodoka ahenze agezweho. Aya ngaya tubona ngo ni abakinnyi ba filime bagira b'Abanyamerika, ariko ni Umunyafurika aba muri Zimbabwe. Yerekana amazu, afite amazu meza cyane. Muri make yari yishoboye, yari umukire pe, mu bigaragara yari umukire cyane. Muzajye kuri Instagram ye muzabona ubuzima bwe, ko yakundaga kubashira. Hari abantu bakunda gushyira ubuzima bwabo, uko babayeho, ubuzima buri leaks kuri Instagram cyangwa ahandi hantu hose. Yitwa Ginimbi. Weekend ishize
yagiye afite ngo na boîte de nuit akabyiniriro atuye muri Zimbabwe yasohokanye n'abantu noneho mu gutaha atahana n'abakobwa babiri n'undi muhungu umwe hariyo n'akavideo ke kanyuma berekana yabaga twamenyaga tumenya amasaha yashize cyangwa se iby'imyaka yashize ariko ntago tuba tuzi iby'iminota reka ndeke no kuvuga ngo isaha iminota iri imbere yacu niba ikiri bube niyo mpamvu tugomba guhora twiyeza imbere y'Imana kuko hari igihe dutwarwa n'iby'isi tukaryoherwa tukibagirwa Imana yacu niyo mpamvu nababwiye ngo tujye duhora dushira Imana imbere duhora dusaba kugira iherezo ryiza nicyo gikuru ibindi byose bize nyuma ni byiza kugira ubuzima bwiza ni byiza kugira amafaranga ni byiza kugira inzu imodoka iki ariko icyambere gifite akamaro kandi cyangombwa ni uburyo tubanye n'Imana yacu narebye rero video ye akavideo ke kanyuma basohoka ngo muri ako kabyiniro sinzi ni video yanguyeho gutyo nandi gusoma ibindi bintu bingwaho gutyo gutandabireba berekana agiye kwinjira mu modoka bari kubyina cyane bishimye bari bavuye mu kabyiniriro muri abo bakobwa harimo umwe ibintu binababaje cyane wari uri gufeta anniversaire y'isabukuru y'amavuko yari yujuje imyaka 26 umukobwa ukiri muto cyane binjira rero mu modoka ye ihenze nziza cyane batashye berekana iminota yabo ya nyuma mu by'ukuri babyina bishimye ubona nta kibazo ntabwo bari bazi ibigiye kuba hashize umwanya ngo bari gutwara baza gukora impanuka ikomeye cyane imodoka yabo irashya irakongoka ntabwo bashoboye kubavanamo uriya mugabo nguwo witwa ngo Ginimbi niwe bashoboye kumukuramo yahiye ariko umva ni umuntu wahiye ariko babandi bo barakongotse barahiye barakongoka nta nubwo ushaka kuba ngo nta nubwo umuntu ashaka kumenya uyu ninde numva ko ari ibintu bibabaje cyane ibyo yerekanaga ibyo yaruhiye ntabwo nshaka kumucira urubanza ko njye sindi Imana nizere gusa ko wenda bagiriwe amahirwe yo kwiyeza mbere y'iryo mpanuka ibyo sinshaka kubyinjiramo cyane kuko ntabwo ndi umucamanza Imana niyo mucamanza icyo nshaka kuvuga ni nubwo yerekanaga biriya ibintu byose atunze sinzi inzoga zihenze amamodoka yahenze aguza amazu ibiki ntibyamubujije kurangiza urugendo rw'ubuzima bwe kuri iyi si abandi imiryango y'inshuti ze niyo bagiye kubijyamo babyishimiremo n'iki ariko twizere ko wenda ntago muzi ntago nabanye na ntago muzi ubwo afite uko Imana niyo izi ubuzima bwe rero muri make nashaka kuvuga ngo mu byo dukora byose mu byo dutunze byose ndabinginze dushire Imana imbere ibindi byose ni ibintu sinzi ukuntu ibi bintu bifatika by'imitungo n'ibiki ubuzima bwiza kuba umuntu ari mwiza kuba umuntu ari icyo ari cyo cyose wumva wishimira mu buzima bwawe ntigitutandukanye n'Imana ntigitume ntikikubere nk'ikigirwamana mu yandi magambo kiba icyo kiza imbere Imana izi inyuma yawe Imana igihora izi imbere mu buzima bwacu duhore twiyeza duhore dusaba kuzagira iherezo ryiza nicyo gikuru kuko mu kuri ubu buzima ni bugufi tuba tuzi imyaka turangije ko ntabwo tuba tuzi bisigaye imbere yacu umwanya dusigaje niyo mpamvu rero tugomba guhora twiyeza muraza kumbabarira nafashe umwanya munini mvuga asobanura ariko numvaga ari ikintu kindi ku mutima ni inkuru yankozeho cyane kubona abantu bari bakiri bato uburyo bari bishimye batashye ntibamenye ko imbere yabo bagiye guhura n'ikintu gituma ubuzima bwabo burangira birababaje niyo mpamvu amahirwe natwe Imana nk'isomo nanone umuntu aba abonyemo kugira ngo twibuke nyuma y'ibindi byose twibuke yuko hari iherezo y'ibi bintu byose tubona bifatika muri ubu buzima bwacu igikuru rero ni Imana yacu kandi ndasaba Imana yacu idushoboze n'ukuri kandi izaduhe iherezo ryiza tugeze muri Yosuwa igice cya 14 Yosuwa agabanya iyindi miryango y'Abisiraheli uko niko Abisiraheli bahinduye igihugu cy'i Kanani kiba gakondo yabo kandi Eleazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatware b'amazu yose y'imiryango y'Abisiraheli barakigabanya imigabane irafindirwa nk'uko Uwiteka yari yarabitegekesheje Mose
iyo iba gakondo y'imiryango 9 n'igice cy'umuryango, kuko Mose ari we wari watanze gakondo y'imiryango 2 n'igice cy'umuryango hakurya ya Yorodani, ariko Abalewi bo ntiyabahaye gakondo mu bandi. Kandi bene Yosefu bari imiryango 2, Manase na Efurayimu. Nta mugabane bari bahaye Abalewi mu gihugu keretse imidugudu yo guturamo n'ibikingi byabo byo kuragiramo inka zabo no gushyiramo ibintu byabo. Nk'uko Uwiteka yategetse Mose, niko Abisirayeli babigenje bagabana igihugu. Umurongo wa 6 ku gice cya 14 haravuga ngo agabira Kalebu mwene Yefune i Heburoni. Abayuda baherako basanga Yosuwa i Gilugali. Kalebu mwene Yefune umukenazi aramubaza ati, ntuzi icyo Uwiteka yatuvuzeho jyewe nawe? Akabibwira Mose umuntu w'Imana turi Kadeshi Baruneya. Icyo gihe nari maze imyaka 40 twari tukiri Kadeshi Baruneya. Mose umugaragu w'Uwiteka antuma kujya gutata igihugu. Bukeye ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabeshya. Ariko bene data twajyanye bahisha imitima y'abantu ubwoba, jyeweho nomatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose. Maze uwo munsi Mose ararahira ati, ni ukuri igihugu wakandagiyemo kizaba gakondo yawe n'iy'abana bawe iteka ryose, kuko wamatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose. Nuko Kalebu arongera aravuga ati, kandi dore Uwiteka yatumye mara iyi myaka 45 nk'uko yavuze. Uhereye igihe Uwiteka yabibwiriye Mose, Abisirayeli bakizerera mu butayu. None dore uyu munsi shikije imyaka 85. Ubu ndacyafite imbaraga nk'uko nari nzifite urya munsi Mose yanyoherejeyo. Uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba ntabarangatabaruka, na n'ubu niko zikiri. None umpe umusozi Uwiteka yavuze urya munsi. Icyo gihe wumvaga ko Abanaki bari bahari, kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye. None ahari aho Uwiteka azaba ari kumwe nanjye, mbirukane nk'uko Uwiteka yavuze. Yosuwa aha Kalebu mwene Yefune umugisha, maze mu musozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye. Nicyo cyatumye i Heburoni haba gakondo ya Kalebu mwene Yefune w'umukenazi na bugingo n'ubu, kuko yomatanye n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli rwose. Kandi i Heburoni kera hitwaga Kiriyataruba. Aruba uwo yari umuntu wo mu Banaki ukomeye kuruta abandi, nuko igihugu gihabwa ihumure. Igice cya 16 baravuga ngo umugabane w'Abayuda. Umugabane w'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari wagarukiraga ku rugabano rwa Edomu mu butayu bwa Zinikusi ku iherezo ryawo. Kandi urugabano rwabo rw'ikusi rwaheraga mu iherezo y'inyanja y'umunyu mu kigobe cyayo cyerekeye ikusi, rukazamuka kuri Akurabimu rwerekeye ikusi rukajya Izini, rukazamuka iruhande rw'ikusi rw'i Kadeshi Baruneya, rukanyura bugufi bw'i Heseroni, rukazamuka kuri Adari rugakebereza Ikarika, rukanyura kuri Asimoni rugarukira ku kagezi ka Egiputa, maze urugabano rukagarukira ku nyanja nini. Ubwo nibwo rugabano rwabo rw'ikusi. Kandi urugabano rw'iburasirazuba rwari inyanja y'umunyu rukageza aho Yorodani igarukira. Kandi urugabano rw'ikasikazi rwaheraga ku iherezo rya Yorodani ku nyanja. Urwo rugabano rwazamukaga i Betihogula rugahita iruhande rw'ikasikazi rw'i Betaraba, rukazamuka rukagera ku gitare cya Bohani mwene Rubeni, rugakomeza rukagera i Debira uvuye mu gikombe cya Kori, rukagenda rutyo rujya ikasikazi herekeye i Gilugali hateganye n'inzira izamuka kuri Adumimu, umusozi wo hakurya y'umugezi Ikusi. Nuko urugabano rugakomeza rukagera ku mazi ya Enishemeshi, rukagarukira kuri Enirogeli, kandi rukazamuka mu gikombe cya mwene Hinomu kiri mu ruhande rw'igihugu cy'Abayebusi Ikusi, aricyo gihugu cy'i Yerusalemu, rugakomeza rukagera ku mpinga y'umusozi werekeye igikombe cya mwene Hinomu iburengerazuba ku iherezo ry'igikombe cy'Abarafa ikasikazi. Nuko urugabano rukamanuka mu mpinga y'umusozi rukagera ku isoko y'amazi y'Inefutowa, rukagarukira mu midugudu yo ku musozi wa Efuroni. Urugabano rugakomeza rukajya i Bara. Uwo mudugudu niwo witwa Kiriyateyeyarimu. Mbabarire. Nuko rugakebereza iburengerazuba bw'Ibara ku musozi wa Seiri, rukanyuraho rukagera mu ruhande rw'umusozi wa Yeyarimu w'ikasikazi,
ariwo Kasaroni, rukamanukana i Betishemeshi rukanyura i Timuna, kandi urwo rugabano rukagarukira mu ruhande rwa Ekuroni ikasikazi, rukaza rutyo i Shekeroni rukanyuraho rukagera ku musozi wa Bara rukagarukira i Yabuneli, kandi iherezo ryaryo ryari ku nyanja, kandi urugabano rw'iburasirazuba rwari inyanja nini n'ikibaya cyayo. Urwo ni rwo rugabano rwose rw'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Umurongo wa 13 ku gice cya 15, Kalebu ahindura imisozi yahawe. Nuko Kalebu mwene Yefune Yosuwa amuha gakondo muri bene Yuda nk'uko Uwiteka yamutegetse, amuha Ikiriyataruba. Aruba uwo ni we se wa Anaki, niho hitwa i Heburoni. Maze Kalebu yirukanamo bene Anaki batatu, aribo aba Sheshayi na Ahimani na Tarumayi bene Anaki. Nuko avayo atera ab'i Debira. Debira kera hitwaga Ikiriyateseferi. Kalebu aravuga ati, umuntu uzatera Ikiriyateseferi akahanesha, nzamushingira umukobwa wanjye Akisa. Otiniyeli mwene Kenazi murumuna wa Kalebu niwe wahinduye, maze Kalebu aramumushingira. Nuko wa mukobwa agitaha kwa Otiniyeli aramuhendahenda ngo asabe se igikingi. Ava ku ndogobe ye, Kalebu aramubaza ati, urashaka iki? Uwo mukobwa aramusubiza ati, ungirire ubuntu, dore wampaye igikingi Ikusi, mbese ntiwampa n'amasoko y'amazi? Nuko amuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Umurongo wa 21 ku gice cya 15, imidugudu y'umuryango w'Abayuda. Iyi niyo midugudu y'umuryango w'Abayuda mu rugabano rwa Edomu Ikusi, Kabuseri na Ederi na Yagura na Kina na Dimona na Adada na Kedeshi na Hasori na Itunani na Zifu na Teremu na Bearoti na Hasori Hadata na Kerioti Heseroni, ariwo Hasori na Amamu na Shema na Morada na Hasarigada na Heshimoni na Betipereti na Hasarishuari na Berisheba na Biziotia na Bara na Iyimu na Esemu na Elitoradi na Kesiri na Horuma na Sikuragi na Madumana na Sanusana na Lebaota na Shiruhimu na Ayini na Rimoni. Imidugudu yose yari 29 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo mu kibaya ngiyi: Eshitaoli na Sora na Ashuna na Zanoa na Eniganimu na Tapua na Enamu na Yaramuti na Aduramu na Soko na Azeka na Sharayimu na Adiataimu na Gedera na Gedarotaimu, yose ni 14 hamwe n'ibirorero byayo. Senani na Hadasha na Migidorigadi na Dirani na Misipa na Yokiteri na Rakishi na Bosikati na Eguroni na Kaboni na Rahimasi na Kitirishi na Gederoti na Betidagoni na Nama na Makeda, yose ni 16 hamwe n'ibirorero byayo. Libuna na Eteri na Ashani na Ifuta na Ashuna na Nesibu na Keira na Akizibu na Maresha, yose ni 9 hamwe n'ibirorero byayo. Ekuroni hamwe n'imidugudu y'ibirorero byawo, uhereye ku Ekuroni ukageza ku nyanja, imidugudu yose yo mu ruhande rwo kuri Ashidodi hamwe n'ibirorero byayo. Ashidodi n'imidugudu n'ibirorero byaho, Igaza n'imidugudu n'ibirorero byaho, ukageza ku kagezi ka Egiputa n'inyanja nini n'ikibaya cyayo. Iyo mu gihugu cy'imisozi miremire ngiyi: Shamiri na Yatiri na Soko na Dana na Kiriatisana ariwo Debira na Anabu na Eshitemoa na Animu na Gosheni na Horoni na Giro. Imidugudu ni 11 hamwe n'ibirorero byayo. Araba na Duma na Eshana na Yanimu na Betitapua na Afeka na Humata na Kiriyataruba ariwo Heburoni na Siyodi. Imidugudu ni 9 hamwe n'ibirorero byayo. Maoni na Karumeli na Zifu na Yuta na Yezereli na Yokideamu na Zanoa na Kaini na Gibea na Timuna. Imidugudu ni 10 hamwe n'ibirorero byayo. Harihuri na Betisuri na Gedori na Marati na Betanoti na Eritekoni.
imidugudu ni 6 hamwe n'ibirorero byayo. Kiriyatibali ariwo Kiriyateyeyarimu n'Iraba, imidugudu ni 2 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo mu butayu ngiye Betaraba na Midina na Sekaka na Nibushani n'umudugudu w'umunyu na Enigedi, imidugudu ni 6 hamwe n'ibirorero byayo. Ariko abayebusi bo bari abaturage b'i Yerusalemu, abayuda ntibashoboye kubirukana, nuko abayebusi bagumana n'abayuda i Yerusalemu na bugingo n'ubu. Igice cya 16, umugabane w'Abefurayimu. Umugabane wa bene Yosefu waheraga i Yorodani hateganye n'i Yeriko no ku mazi ya Yeriko iburasirazuba mu butayu. Urugabano rwawo rukazamuka ruva i Yeriko rukanyura mu gihugu cy'imisozi miremire rukagera i Beteli, rugahera i Beteli rugira Uzi, rukanyura mu rugabano rw'Abaruki rukagera Ataroti, rukamanukana iburengerazuba ku rugabano rw'Abayafureti rukageza rukamanukana iburengerazuba ku rugabano rw'Abayafureti kugeza mu rugabano rwa Betihoroni yo hepfo ariyo Gezeri, kandi iherezo ryawo ryari inyanja. Nuko bene Yosefu, Abamanase n'Abefurayimu benda gakondo yabo, kandi urugabano rw'Abefurayimu nk'uko amazu yabo ari rwaje rutya. Urugabano rwa gakondo yabo rw'iburasirazuba rwari Atarotadara ukageza i Betihoroni yo haruguru. Urugabano rw'iburengerazuba rukagarukira Ikimetati ikasikazi, maze rugakebereza iburasirazuba rukajya i Tanatishori, rukanyura iburasirazuba bw'Iyanowa, kandi rukava Iyanowa rukamanukana Ataroti n'intara rukagera i Yeriko, rukagarukira kuri Yorodani, rukagera i Tapuwa, rugakomeza iburasirazuba rukagera ku kagezi kitwa Kana, maze rukagarukira ku nyanja. Iyo niyo gakondo y'Abefurayimu nk'uko amazu yabo ari, hamwe n'imidugudu yarobanuriwe Abefurayimu hagati ya gakondo y'Abamanase, imidugudu yose n'ibirorero byayo. Ariko ntibirukana y'Abanyakanani babaga i Gezeri, ahubwo Abanyakanani baturana n'Abefurayimu na bugingo n'ubu bahinduka abaretwa babo. Igice cya 17, umugabane w'Abamanase. Bafindira umugabane w'umuryango wa Manase, kuko ariwe mfura ya Yosefu. Makiri yari imfura ya Manase, sekuru wa Gileyadi, niwe wahawe iyi misozi, i Galeyadi n'i Bashani, kuko yari intwari. Bafindira n'umugabane wa bene Manase bandi nk'uko amazu yabo ari. Abo ni bo Abiyezeri na bene Heleki na bene Asiriyeli na bene Shekemu na bene Heferi na bene Shemida. Aba bavuzwe nibo bahungu ba Manase mwene Yosefu nk'uko amazu yabo ari. Ariko Serofehadi mwene Heferi mwene Gileyadi mwene Makiri mwene Manase ntiyabyaye abahungu keretse abakobwa, kandi aya niyo mazina yabo: Mahira na Nowa na Hogira na Miruka na Tirusa. Barahaguruka basanga Eleyazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatware babo, baravuga bati: Uwiteka yategetse Mose yuko aduhana gakondo na bene wacu. Nicyo cyatumye abahana gakondo na bene se bakurikije itegeko ry'Uwiteka. Nuko umuryango wa Manase uhabwa imigabane 10, uretse ibihugu by'i Galeyadi n'i Bashani byo hakurya ya Yorodani, kuko abakobwa ba Manase bahanywe gakondo n'abahungu be, kandi bene Manase bandi bahabwa i Galeyadi. Nuko urugabano rwa Manase rwaheraga i Bwasheri rukageza Mikimetati herekeye i Shekemu, maze urugabano rukanyura iburyo rukagera Enitapuwa. Igihugu cy'Itapuwa cyari icya Manase, ariko Itapuwa hafi y'urugabano rw'Abamanase hari ah'Abefurayimu. Nuko urugabano rumanukira ku kagezi kitwa Kana ikusi yako. Iyo midugudu yari iy'Abefurayimu, ariko rero yari hagati y'Abamanase. Urugabano rw'Abamanase rwari kasikazi y'akagezi, kandi iherezo ryabwo ryari inyanja. Kandi ikusi yako haba ah'Abefurayimu, ikasikazi yako haba ah'Abamanase, kandi inyanja nirwo rugabano rwabo. Nuko bagera i Bwasheri ikasikazi n'Ibwisakari iburasirazuba. Abamanase bahabwa mu Bisakari no mu Basheri imidugudu yitwaga Betisheyani n'imidugudu yaho, na Ebureyamu n'imidugudu yaho, n'abaturage b'Idori n'imidugudu yaho,
n'aba Endori n'imidugudu yaho, n'ab'i Tanaki n'imidugudu yaho, n'ab'i Megido n'imidugudu yaho, ariyo misozi 3. Bene Manase ntibabasha kwirukana bene iyo midugudu, ariko abanyakanani bashaka kuguma muri icyo gihugu. Abisirayeli bamaze gukomera bakoresha abanyakanani ikoro, ntibabirukana umuhashya. Umurongo wa 14 ku gice cya 16 baravuga ngo bene Yosefu basaba kongererwa umugabane wabo. Ab'umuryango wa Yosefu babaza Yosuwa bati, niki cyatumye uduha umugabane umwe gusa n'igice kimwe kuba gakondo yacu, kandi uzi ko turi umuryango munini, kuko Uwiteka yaduhaye umugisha kugeza ubu? Nuko Yosuwa arabasubiza ati, niba muri umuryango munini, nimuzamuke mujye mu kibira mugiteme, mwiyagurire mu gihugu cy'Abaferizi n'Abarafa, kuko igihugu cy'imisozi ya Efurayimu ari imfungane kuri mwe. Abayosefu baravuga bati, igihugu cy'imisozi ntago cyadukwira, kandi abanyakanani bose b'i Betisheyani n'imidugudu yaho, n'abari mu kibaya cy'Yezereli, uko batuye mu gihugu cy'ibibaya, bafite amagare y'ibyuma. Yosuwa aherako abwira umuryango wa Yosefu, ari bo Befurayimu n'Abamanasati, muri umuryango munini koko, kandi mufite imbaraga nyinshi. Nimwahabwa umugabane umwe gusa, ahubwo igihugu cy'imisozi miremire kizabe icyanyu, kandi naho ari ikibira muzagiteme, n'imirenge yayo izabe iyanyu. Ariko abanyakanani nubwo ari abanyambaraga bafite n'amagare y'ibyuma, muzabirukane. Igice cya 18. Imiryango 7 ituma intumwa zo kujya kureba uko bakebewe. Nuko iteraniro ryose ry'Abisirayeli riteranira i Shilo, bashingaho ihema ry'ibonaniro. Igihugu kirabagomekera, kandi mu Bisirayeli hari hasigaye imiryango 7 itaragererwa igihugu ngo kibe gakondo yabo. Yosuwa abwira Abisirayeli ati, muzagezayo kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka y'abasogokuruza yabahaye? Nuko nimutora abagabo 3 uko umuryango wose uri, mubanzanire mbohereze bagende igihugu, bandika ingabano zacyo nk'uko gakondo y'imiryango iri. Nibarangiza bazagaruka honze. Maze ati, bazakibagabanyemo 7. Abayuda bazaguma mu rugabano rwabo ikusi, n'Abayosefu bazaguma ahabo ikasikazi. Maze muzandike igihugu mo imigabane 7. Nimurangiza muzanzanire urwo rwandiko hano, nanjye nzakibagabanisha ubufindo imbere y'Uwiteka Imana yacu. Abalewi ntibafite umugabane muri mwe, ahubwo ubutambyi bw'Uwiteka nibwo gakondo yabo. N'Abagadi n'Abarubeni n'ab'igice cy'umuryango wa Manase bamaze guhabwa gakondo yabo hakurya ya Yorodani iburasirazuba, niho Mose umugaragu w'Uwiteka yabahaye. Nuko abo bantu barahaguruka baragenda. Bakigenda bajya kwandika ingabano z'igihugu. Yosuwa arabihanangiriza ati, nimugende igihugu cyose, mwandike ingabano zacyo, maze muzagaruke aho ndi, nanjye nzakigabanisha ubufindo imbere y'Uwiteka hano i Shilo. Abo bantu bagenda icyo gihugu bandika imigabane yacyo mu gitabo uko ari 7, bashyiraho n'imidugudu yaho. Maze basubirayo basanga Yosuwa mu ngerero z'i Shilo. Nuko Yosuwa agabanisha ubufindo imbere y'Uwiteka i Shilo, agabanya Abisirayeli icyo gihugu nk'uko imiryango yabo iri. Umurongo wa 11 ku gice cya 18 avuga ngo umugabane w'Ababenyamini. Umugabane w'umuryango w'Abenyamini uboneka nk'uko amazu yabo ari, kandi urugabano rwabo ruhera muri bene Yuda na bene Yosefu. Urugabano rw'ikasikazi rwaheraga kuri Yorodani, rukazamuka mu rugabano rw'Iyeriko rwerekeye kasikazi, rukanyura mu gihugu cy'imisozi miremire iburengerazuba, rukagarukira mu butayu bw'i Betavini, rugakomeza i Luzi ariyo Beteli mu rugabano rwawo rwerekeye ikusi, rukamanukira Atarotadara iruhande rw'umusozi ikusi y'i Betihoroni yo hepfo. Nuko rugeze ku ruhande rw'iburengerazuba, rugakebereza aho rujya ikusi, uhereye ku musozi uteganye n'i Betihoroni ikusi, rukagarukira i Kiriyatibari ariyo Kiriyatiteyarimu, umudugudu w'Abayuda. Ubwo niko rugabano rw'iburengerazuba. Urugabano rw'ikusi rugahera ku iherezo ry'i Kiriyatiyarimu, rukagera iburengerazuba, rukagarukira ku isoko y'amazi ya Nefutoru, maze rukamanukana mu iherezo ry'umusozi uteganye n'igikombe cya mwene Hinomu, aho gusanganira mu gikombe cy'Abarafa ikasikazi, rukamanukana muri icyo gikombe cya Hinomu ruteganye n'Abayebusi ikusi,
rukagera kuri Enirogeli, bakaruzana batyo ikasikazi rukagarukira i Enishemeshi, rukajya i Galiloti hakurya y'inzira izamuka kuri Adumimu, maze rukamanuka ku gitare cya Bohari mwene Rubeni, rukanyura iruhande ruteganye na Araba ikasikazi, rukamanukana muri Araba, rukanyuraho rukagera mu ruhande rw'i Beti-Hogula ikasikazi, kandi iherezo ryarwo riba ikigobe cy'inyanja y'umunyu ikasikazi, ikusi ya Yorodani. Ubwo nibwo rugabano rw'ikusi, kandi Yorodani yabaye urugabano rwaho iburasirazuba. Iyo niyo gakondo y'Ababenyamini nk'uko ingabano zayo zazengurutse nk'uko amazu yabo ari. Kandi imidugudu y'umuryango w'Ababenyamini nk'uko amazu yabo ari ngiyi: Yeriko na Beti-Hogula na Emekikesisi na Betaraba na Semarayimu na Beteli na Avimu na Para na Ofura na Kefaramoni na Ofuni na Geba. Imidugudu ni 12 hamwe n'ibirorero byayo: Gibeyoni na Rama na Beroti na Misipa na Kefira na Mosa na Rekemu na Irupeli na Tarara na Sera na Erefu na Yebusi ariyo Yerusalemu na Gibeya na Kiriyati. Imidugudu ni 14 n'ibirorero byayo. Iyo niyo gakondo y'Ababenyamini nk'uko amazu yabo ari. Igice cya 19, umugabane w'Abasimeyoni. Nuko ubufindo bwa kabiri bwerekana Simeyoni, niwo muryango w'Abasimeyoni nk'uko amazu yabo ari, kandi umugabane wabo wari hagati mu mugabane w'Abayuda. Nuko bahabwa imidugudu ngo ibe gakondo yabo: Berisheba cyangwa Sheba na Morada na Hasarishuwari na Bara na Esimu na Elitoradi na Betura na Horuma na Sikuragi na Betimarukabati na Hasarisusa na Betirebaoti na Sharuheni. Imidugudu ni 13 hamwe n'ibirorero byayo: Ayini na Rimoni na Eteri na Ashani. Imidugudu 4 n'ibirorero byayo hamwe n'ibirorero byose bikikije iyo midugudu kugeza i Baratibeli ariyo Rama ikusi. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abasimeyoni nk'uko amazu yabo ari. Ariko umugabane w'Abasimeyoni wakuwe mu mugabane w'Abayuda, kuko igice cy'Abayuda cyabaruse ubwinshi. Nicyo cyatumye Abasimeyoni bahabwa gakondo hagati muri gakondo yabo. Umurongo wa 10 ku cya 19 avuga ngo umugabane w'Abazeburuni. Ubufindo bwa gatatu bwerekana Abazeburuni nk'uko amazu yabo ari, kandi urugabano rwa gakondo yabo rugera i Sarida, rukazamurwa iburengerazuba kugeza i Marara, rukagera i Dabesheti, rukagera ku kagezi kari imbere ya Yokineyamu. Uhereye i Sarida rugakebereza iburasirazuba, rukagera mu rugabano rwa Kisiroti Tabora, rukagarukira i Daberati, rukazamuka rugera i Yafiya. Uhereye aho rukanyura iburasirazuba, rukagera i Gati-Heferi na Etikasini, rukagarukira i Rimoni, rugakomeza i Neya, rugakebereza aho ikasikazi rujya i Hanatoni, kandi iherezo ryarwo ryari mu gikombe cya Ifutaheli. Kandi bahabwa Ikatati ni Naharari ni Shimuroni ni Dara ni Betelehemu. Yose ni imidugudu 12 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo niyo gakondo y'Abazeburuni nk'uko amazu yabo ari. Umurongo wa 17 ku cya 19 avuga ngo umugabane w'Abisakari. Ubufindo bwa 4 bwerekana Abisakari nk'uko amazu yabo ari. Urugabane rwabo rwagarukiraga i Yezereli ni Kesuroti ni Shenemu ni Hafarayimu ni Shiyoni na Anaharati ni Rabiti ni Kishiyoni na Ebeza ni Remeti na Eniganimu na Enihada ni Betipazezi, maze urugabano rukagarukira i Tabora ni Shahazuma ni Betishemeshi, kandi iherezo ry'urugabano rwabo rwari Yorodani. Yose ni imidugudu 16 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abisakari nk'uko amazu yabo ari, imidugudu n'ibirorero. Umurongo wa 24 ku cya 19 avuga ngo umugabane w'Abasheri. Ubufindo bwa 5 bwerekana Abasheri nk'uko amazu yabo ari. Urugabano rwabo rwari i Herekati ni Hari
ni Beteni na Akishafu na Arameleki na Amadi na n'Imishari, nuko rukagera i Karumeli iburengerazuba, ni Shihori Dibunati, rugakebereza iburasirazuba rukagera i Betidagoni, maze rukagera i Zeburuni no mu gikombe cya Ifutaheli, rukagera i Betemeki ni Neyeli ikasikazi, rukagarukira i Kabuli ibumoso, na Eburoni ni Rohobu ni Hamani ni Kana no kugeza i Sidoni nini. Nuko urugabano rugakebereza i Rama rukagera no ku mudugudu w'Itiro ugoswe n'inkike z'amabuye, maze urugabano rugakebereza i Hosa, kandi iherezo ryarwo ryari inyanja ihegeranye ni Akizibu, kandi bahabwa na Uma na Afika ni Rehobu, yose ni imidugudu 22 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo niyo gakondo y'Abasheri nk'uko amazu yabo ari. Umurongo wa 32 ku gice 19 umugabane w'Abanafutali. Ubufindo bwa gatandatu bwerekana Abanafutali ari bo bene Nafutali nk'uko amazu yabo ari. Urugabano rwabo rwaheraga i Herefi ku giti cy'umwera kiri i Sananimu na Adaminekebu ni Yabuneri kugeza i Rakumu, kandi iherezo ryarwo ryari Yorodani, maze urugabano rugakebereza iburengerazuba rukagera Azinotitabora, uhereye aho rugarukira i Hukoki, nuko rukagera i Buzeburuni ikusi, rukagera i Basheri iburengerazuba, kandi Buyuda kuri Yorodani iburasirazuba. Kandi imidugudu igoswe n'inkike z'amabuye bahawe ngiyi: Sidimu na Sera na Hamati na Rakati na Kinereti na Adama na Ramana Hasori na Kedeshi na Edureyi na Enihasori na Ironi na Migidoreli na Horemu na Betanati na Betishemeshi. Yose ni imidugudu 19 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abanafutali nk'uko amazu yabo ari, imidugudu n'ibirorero byayo. Umurongo wa 40 ku gice 19 aranga umugabane w'Abadani. Ubufindo bwa 7 bwerekana umuryango w'Abadani nk'uko amazu yabo ari, kandi urugabano rwa gakondo yabo rwari Sora na Eshitaoli na Irishimeshi ni Sharabini na Ayaroni na Itura na Eroni ni Timuna na Ekuroni na Eriteke na Gibetoni na Nibaradi ni Yahudi ni Beneberaki ni Gatirimoni ni Meyakoni ni Rakoni mu rugabano rwerekeye Iyoba. Kandi igihugu cy'Abadani kisumbura urugabano rwabo, kuko Abadani bazamutse bagatera Ireshemu bakaharwanya, bahaneshesha inkota, barahindura baturayo, maze Ireshemu bahita Dani, bahitirira n'izina rya sekuruza Dani. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abadani nk'uko amazu yabo ari, imidugudu n'ibirorero byabo. Nuko barangiza kugabanya igihugu mo gakondo bakurikije ingabano zacyo. Kandi Abisirayeli baha Yosuwa mwene Nuni gakondo hagati muri bo, bakurikije itegeko ry'Uwiteka. Bamuha umudugudu yasabye witwa Timuna Tisera wo mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu, yubakayo umudugudu awuturamo. Iyo niyo gakondo Eleyazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatware b'amazu y'imiryango y'Abisirayeli bagabanishije ubufindo i Shilo imbere y'Uwiteka, bari ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Uko niko barangije kugabana igihugu. Igice cya 20 imidugudu y'ubuhungiro. Uwiteka abwira Yosuwa ati: bwira Abisirayeli iti, mwitoranyirize imidugudu y'ubuhungiro yo nabategekesheje ururimi rwa Mose, kugira ngo gatozi wishe umuntu wese atabyitumye cyangwa atabizi ayihungiremo, kandi izajya ibabera ubuhungiro bwo guhunga umuhozi. Gatozi uhungiye muri umwe muri iyo midugudu azahagarare ku irembo ry'uwo mudugudu isobanurire abatware bawo, nabo bazahera ko bamwinjiza mu mudugudu bamuhe aho aba. Kandi umuhozi namukurikirayo ntibazamuhe Gatozi ngo amuhore, kuko yishe mugenzi we atabyitumye, adasanzwe ari umwanzi we. Nuko azagume muri uwo mudugudu kugeza ubwo azahagarara imbere y'iteraniro gucirwa urubanza nabo, ukageza n'igihe umutambyi mukuru yasanze mu batambyi azapfira. Maze Gatozi azahera ko agaruka iwabo mu rugo rwe mu mudugudu yahunzemo. Nuko bitoranyiriza i Kedeshi y'i Galilaya mu gihugu cy'imisozi y'Ibunafutali
n'i Shekemu mu gihugu cy'imisozi y'i Efurayimu, n'i Kiriyatarabu ariyo Heburoni mu gihugu cy'imisozi y'i Buyuda. Kandi hakurya ya Yorodani iburasirazuba bw'i Yeriko batoranyayo i Beseri mu butayu bwo mu bitwa h'umuryango w'Abarubeni, n'i Ramoti y'i Galeyadi h'umuryango w'Abagadi, n'i Golani y'i Bashani h'umuryango w'Abamanase. Iyo niyo midugudu yakubitiwe Abisirayeli bose iyo niyo midugudu yakubitiwe Abisirayeli bose n'umunyamahanga wese ubasuhukiyemo, kugira ngo uwishe umuntu wese atabyitumye azahungireyo, ye kwicwa n'umugozi kugeza ubwo azahagarara imbere y'iteraniro. Igice cya 21 ngo umugabane w'Abalewi. Nuko abatware b'amazu y'Abalewi basanga umutambyi Eleyazari na Yosuwa mwene Nuni n'abatware b'amazu y'imiryango y'Abisiraheli, bababwirira aho bari bari i Shilo mu gihugu cy'i Kanani bati, Uwiteka yategesheje Mose yuko tuzahabwa imidugudu yo guturamo hamwe n'ibikingi byayo, ngo tuzajye turagiramo amatungo yacu. Nuko Abisirayeli baha Abalewi iyi midugudu hamwe n'ibikingi byayo hagati muri gakondo yabo, nk'uko Uwiteka yategetse. Ubufindo bwerekana imigabane y'amazu y'Abakohati bene Aroni umutambyi bo mu Balewi. Bahabwa imidugudu 13 ku y'umuryango wa Yuda, no ku y'uwa Simeyoni, no ku y'uwa Benyamini, kandi bene Kohati bandi bafindirwa imidugudu 10 ku muryango wa Efurayimu, no ku midugudu y'uwa Dani, no ku y'igice cy'umuryango wa Manase. Kandi bene Gerushoni bafindirwa imidugudu 13 ku mazu y'umuryango wa Isakari, no ku y'uwa Asheri, no ku y'uwa Nafutali, no ku y'igice cy'umuryango wa Manase i Bashani. Kandi bene Merari nk'uko amazu yabo ari, bahabwa imidugudu 12 ku y'umuryango wa Rubeni, no ku y'uwa Gadi, no ku y'uwa Zebuloni. Nuko rero Abisirayeli bagabanyiriza Abalewi batya imidugudu n'ibikingi byayo nk'uko Uwiteka yategekesheje Mose. Bagabanya mu muryango w'Abayuda no mu muryango w'Abasimeyoni iyi midugudu, bayisobanura amazina. Iyi niyo ya bene Aroni bo mu mazu ya Kohati b'Abalewi, kuko umugabane wa mbere wari uwabo. Nuko babaha Ikiriyataruba ariyo Heburoni mu gihugu cy'imisozi ya Yuda hamwe n'ibikingi bikikije. Aruba uwo yari se wa Anaki, ariko imirima y'uwo mudugudu n'ibirorero byawo babiha Kalebu mwene Yefune kuba gakondo ye. Kandi baha bene Aroni umutambyi i Heburoni n'ibikingi byaho, ari wo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'Iribuna n'ibikingi byaho, n'Iyatiri n'ibikingi byaho, na Eshitemova n'ibikingi byaho, n'Ihoroni n'ibikingi byaho, n'Idebira n'ibikingi byaho, na Ayini n'ibikingi byaho, n'Iyuta n'ibikingi byaho, n'i Betishemeshi n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 9 yo muri iyo miryango 2. Kandi mu muryango wa Benyamini babaha Igibeyoni n'ibikingi byaho, n'i Geba n'ibikingi byaho, na Anatoti n'ibikingi byaho, na Arumoni n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Imidugudu yose ya bene Aroni b'abatambyi yari 13 n'ibikingi byayo. Kandi abamazu ya bene Kohati b'Abalewi ari bo bene Kohati bandi, bo bahawe imidugudu y'umugabane wabo mu muryango wa Efurayimu. Babaha Ishekemu n'ibikingi byaho mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu, ari wo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Gezeri n'ibikingi byaho, n'i Kibuyazimu n'ibikingi byaho, n'i Betihoroni n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Kandi mu muryango wa Dani babaha Eriteke n'ibikingi byaho, n'i Gibetoni n'ibikingi byaho, na Ayaloni n'ibikingi byaho, n'i Gatirimoni n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Kandi mu gice cy'umuryango wa Manase babaha Itanaki n'ibikingi byaho, n'i Gatiromoni n'ibikingi byaho. Iyo ni imidugudu uko ari 2. Imidugudu yose ya bene Kohati bandi yari 10 n'ibikingi byayo. Kandi bagabanyiriza bene Gerushoni bo mu mazu y'Abalewi mu mugabane w'igice cy'umuryango wa Manase, Igorani, Bashani n'ibikingi byabo, ari wo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Beshitera n'ibikingi byaho. Iyo midugudu uko ari 2. Kandi mu muryango wa Isakari babaha Ikishiyoni n'ibikingi byaho, n'i Daberati n'ibikingi byaho,
n'Iyaramuti n'ibikingi byaho, na Eniganimu n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Kandi umuryango wa Asheri babaha Imishari n'ibikingi byaho, na Abudoni n'ibikingi byaho, na Helikati n'ibikingi byaho, ni Rehobu n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Kandi umuryango wa Nafutali babaha Ikedeshi Galilaya n'ibikingi byaho, ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, na Hamotidori n'ibikingi byaho, ni Karitani n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 3. Imidugudu yose y'Abagerushoni nk'uko amazu yabo yari 13 n'ibikingi byayo. Kandi umuryango wa Zebuluni niho bahaye ab'amazu ya bene Merari, aribo Balewi bandi: Yokineyamu n'ibikingi byaho, ni Karita n'ibikingi byaho, ni Dimuna n'ibikingi byaho, ni Naharari n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Kandi umuryango wa Rubeni babaha Ibeseri n'ibikingi byaho, ni Yahasi n'ibikingi byaho, ni Kedemoti n'ibikingi byaho, ni Mefati n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Kandi umuryango wa Gadi babaha Iramoti Galeyadi n'ibikingi byaho, ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, ni Mahanayimu n'ibikingi byaho, ni Heshiboni n'ibikingi byaho, ni Azereli n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Iyo yose niyo midugudu ya bene Merari nk'uko amazu yabo aribo bayandi mazu y'Abalewi. Umugabane wabo wari imidugudu 12. Imidugudu yose y'Abalewi yo hagati muri gakondo y'Abisiraheli yari 48 n'ibikingi byayo. Kandi iyi midugudu yose yari ikikijwe n'ibikingi byayo, uko niko yari iri yose. Uko niko Uwiteka yahaye Abisiraheli igihugu cyose yasezeranyije basekuruza babo, baragihindura baturayo. Uwiteka abaha ihumure impande zose nk'uko yasezeranyije basekuruza babo. Nta muntu n'umwe mu babisha babo bose wabahagaraye imbere, ahubwo Uwiteka abagabiza ababisha babo bose. Nta jambo ryiza na rimwe mu yo Uwiteka yasezeranyije ubwoko bw'Abisiraheli ryakutse, ahubwo byose byarasohoye. Amen. Igice cya 22. Yosuwa asezerera Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase. Nyuma Yosuwa ahamagaza Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase, arababwira ati: mwashohoje ibyo Mose umugaragu w'Uwiteka yabategetse byose, no mu byanjye n'abategetse byose nabyo mwaranyumviye. Kandi icyo gihe cyose kugeza ubu ntabwo mwahemukiye bene wanyu, n'amategeko y'Uwiteka Imana yanyu nayo mwarayitondeye. Uwiteka Imana yanyu yaruhuye bene wanyu nk'uko yabasezeranyije. Noneho mwebwe nimujye mu mahema yanyu, muzasubire mu gihugu mwahawe, icyo Mose umugaragu w'Uwiteka yabahaye hakurya ya Yorodani. Icyakora mujye mugira umwete wo kwitondera amategeko n'ibyo Mose umugaragu w'Uwiteka yabategetse ati: nimukunde Uwiteka Imana yanyu, mugende mu nzira ibayoboye zose, mwitondere amategeko, mwomatane nawe, mukoreshereze Uwiteka Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Maze Yosuwa abaha umugisha, arabasezerera, basubira mu mahema yabo. Nuko igice kimwe cy'umuryango wa Manase Mose yabahaye gakondo yabo i Bashani, ariko ikindi gice Yosuwa niwe wabahaye gakondo muri bene wabo hakuno ya Yorodani iburengerazuba. Ariko Yosuwa akibasezera ngo basubire mu mahema yabo, abaha umugisha nabo. Maze arababwira ati: nimusubire iwanyu mu mahema yanyu, mujyanye ubutunzi bwinshi, murongoye amatungo menshi cyane, mujyane ifeza n'izahabu n'imiringa n'ibyuma n'imyenda myinshi cyane, nuko nimugabane na bene wanyu iminyago y'ababisha banyu. Umurongo wa 9 w'igice cya 22 avuga ngo: biyubakira igicaniro kuri Yorodani. Nuko Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase basubirayo, bava mu Bisiraheli i Shilo yo mu gihugu cy'i Kanani, bajya mu gihugu cy'i Galeyadi icyo bahinduye, aho bahawe gakondo nk'uko Uwiteka yategesheje ururimi rwa Mose. Bagera mu gihugu gihereranye na Yorodani mu gihugu cy'i Kanani, bahiyubakira igicaniro cy'amabuye kuri Yorodani cy'ikimenywa bose. Bukeye Abisiraheli bumva ko Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango cya Manase bubatse igicaniro mu irasukiro ry'i Kanani mu gihugu gihereranye na Yorodani mu bw'Abisiraheli.
nuko rero abisirayeli babimenye, iteraniro ryabo ryose riteranira i Shilo kugira ngo bajye kubarwanya. Abisirayeli bahera ko batuma Finehasi mwene Eleyazari umutambyi ku Barubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase mu gihugu cy'i Galeyadi, bamutuma n'abatware 10. Umuryango wose w'Abisirayeli utoranywamo umutware umwe w'inzu ya sekuruza. Umuntu wese muri bo yatoranyijwe mu bihumbi by'Abisirayeli ari umukuru w'inzu ya sekuruza. Nuko bageze ku Barubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase mu gihugu cy'i Galeyadi, barababwira bati, iteraniro ryose ry'Uwiteka ryadutumye ngo, iki gicumuro mwacumuye ku Mana y'Abisirayeli mwagicumuriye iki, ko muretse kuyoborwa n'Uwiteka mucyubakira igicaniro mukamugomera? Mbese igicumuro cya Pewori kiratworoheye, icyo tutarakiranuka nacyo na bugingo n'ubu? Nubwo mugiga yateye mu iteraniro ry'Uwiteka byatuma muteshuka mukareka kuyoborwa n'Uwiteka. Kandi uyu munsi nimugomera Uwiteka, ejo azarakara iteraniro ryose ry'Abisirayeli. Niba igihugu cyanyu ari igihugu cyanduye, nimwambuke muze mu gihugu cy'ubuturo bw'Uwiteka, aho ihema ry'Uwiteka riri, muturane natwe. Ariko mwe kugomera Uwiteka, natwe mwe kutugomera ngo mwiyubakire igicaniro kidatunganye Uwiteka Imana yacu. Mbese wa mugabo Akani mwene Zera ntiyacumuye akenda ku byashinganywe? Umujinya w'Uwiteka ugahera ko ukamanukira mu iteraniro ry'Abisirayeli, kandi ubwo uwo mugabo yacumuraga si we warimbutse wenyine. Umurongo wa 21 ku gice cya 21 haravuga ngo, kwiregura kw'Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase. Nuko Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase barasubiza, babwira abo batware b'ibihumbi by'Abisirayeli bati, Uwiteka Imana nyamana niyo ibizi, kandi Abisirayeli nabo bazabimenya, niba twarabikoreye ubugome cyangwa gucumura ku Uwiteka. Uyu munsi ntimureke dukira. Niba twariyubakiye igicaniro kugira ngo duteshuke tureke kuyoborwa n'Uwiteka, cyangwa kugira ngo dutambireho ibitambo byotswa cyangwa ibyishimwe y'uko turi amahoro, cyangwa ngo duturireho amaturo y'amafu y'impeke, Uwiteka ubwe abiduhore. Ahubwo twabigize dufite impamvu, kugira ngo mu gihe kizaza abana banyu batazabaza abacu bati, muhuriye he n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli? Ku Uwiteka yagize Yorodani urugabano hagati yacu namwe, mwa Barubeni n'Abagadi mwe, nta mugabane mufite ku Uwiteka. Nuko abana banyu bazabuza abacu kubaha Uwiteka. Nicyo cyatumye twigira inama tuti, henga twiyubakira igicaniro kitari cy'ibitambo byotswa cyangwa ibindi bitambo, ahubwo kizaba umuhame hagati yacu namwe no hagati y'abuzukuruza bacu bazadukurikira, kugira ngo dukoreshereze Uwiteka ibitambo byacu byotswa n'ibitambo by'ishimwe yuko turi amahoro. Abana banyu be kuzabwira abacu mu gihe kizaza bati, nta mugabane mufite ku Uwiteka. Nicyo gituma tuvuga tuti, niba tubwira batyo cyangwa abuzukuruza bacu mu gihe kizaza, tuzahera ko tubasubize tuti, dore imyubakire y'igicaniro cy'Uwiteka ba data bubatse kitari cy'ibitambo byotswa cyangwa ibindi bitambo, ahubwo ni umuhamya hagati yacu namwe. Barongera baravuga bati, biragatsindwa ko twagomera Uwiteka uyu munsi, tugateshuka tukareka kuyoborwa nawe, tukiyubakira igicaniro cy'ibitambo byotswa cyangwa icyo guturiraho amaturo y'amafu y'impeke, cyangwa n'ibindi bitambo kitari igicaniro cy'Uwiteka Imana yacu kiri imbere y'ihema ryayo. Umurongo wa 30 ku gice cya 22 avuga ngo, Abarubeni buzura n'Abisirayeli. Maze Finehasi umutambyi n'abatware b'iteraniro, ari bo batware b'ibihumbi by'Abisirayeli bari kumwe nawe, bumvise uko Abarubeni n'Abagadi n'Abamanase babashubije, birabanezeza cyane. Nuko Finehasi mwene Eleyazari umutambyi abwira Abarubeni n'Abagadi n'Abamanase ati, noneho uyu munsi tumenye yuko Uwiteka ari hagati muri twe, kuko mutacumuye ku Uwiteka mutyo. None mukikije Abisirayeli amaboko y'Uwiteka. Finehasi mwene Eleyazari umutambyi n'aba batware bava mu gihugu cy'i Galeyadi cy'Abarubeni n'Abagadi, basubira i Kanani mu Bisirayeli, bababwira uko babashubije. Ibyo binezeza Abisirayeli, bahimbaza Imana, ntibasubira kuvuga ko bazabarwanya bakarimbura igihugu Abarubeni n'Abagadi batuyemo. Nuko Abarubeni n'Abagadi bahimba icyo gicaniro Edi, risobanurwa ngo
ni umuhamya wo muri twe yuko Uwiteka ariyo Mana. Amen. Tugiye kugarukiriza hano, ejo tuzarangiza igitabo cya Yosuwa, dusigaje ibice 2 gusa. Nanze kubisoma ko ari iminota yabaye myinshi cyane. Tuzayikirangiza ejo, tutadutangira igitabo cy'abacamanza. Imana ibahe umugisha muri hose. Nongera kubibutsa ngo mu byo dukora byose tujye twibuka gushyira Imana imbere, twibuke kwiyeza, ibindi byose bijye biza nyuma, twamanje ariko gushyira Imana yacu imbere. Imana ibahe umugisha muri byose, naho ubutaha.